Oh yes, reka nongera ngwikaza wadukurikiranye kuri Usanase Adelphine muri kumwe na nyashya Rwanda Rwanda rwakazamura igisho rya Rwanda gaskamutura sasa nibwo wasama tarika cyangwa gasambi ubundi wicare kuri Usanase Adelphine wirebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo ibiganiro byacu n'indirimbo zacu tugenda twa uploading zigiye zitandukanye zigiye kugeraho ku gihe kandi reka ntangire mpereza ikaza abantu bari mu mpande zitandukanye z'isi abari muri Amerika Asia uburayi Afrika ndetse n'abari mu bihugu by'ubuturanyi Uburundi Kongo Tanzania ndetse na Uganda bahaye ikaze hano kuri Usanase we kora subscribe ibiganiro byacu ndetse n'indirimbo zacu zigeze kugeraho ku gihe mu buryo bwihuse kandi bwiza umunsi wa none rero murabona ko turi kumwe na Usanase mwenyewe twamuzanye kugira ngo muganire mu buryo bugiye butandukanye no mukobwa w'umukristo wubaha Imana wubahwa n'Imana umuryango ndetse n'igihugu kiwe uyu munsi rero yifuje kubaganiriza ku bintu byinshi bigiye bitandukanye ndagira ngo muhereze ikaze ariko mbere yuko abibwira ndagira ngo abanze aturagize Imana kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu ibintu byose bimeze neza cyane murakoze cyane katwaye Imana dusenge ego uhoraho turagushimye turaguhimbaje icyubahiro Imana igira neza Imana y'urukundo tugushimye ko banye natwe izina ryawe icyubahiro Imana tukweretse imfubyi abapfakazi abarwayi hirya no hino data abafite ibibazo bitandukanye ubasanga babera umuvuzi nyagura ku ngoma nibakira tuzashima izina ryawe bana n'abantu benshi data batandukanye abari mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu ndakweretse data ngo bane nabo udufashirize igihugu cyacu cy'u Rwanda urinde buri mwese ku ruhande rwe ibibazo byacu bikemure kandi data iki kiganiro tugiye gutangira kiyoborwe nawe n'igisozo turashima izina ryawe ibyo ushaka n'ibyo ushima ubwibere mu izina rya Yesu Kristo amen Usanase umukobwa mwiza cyane uzi gusenga muri no minsi biragoranye kuba wabona umukobwa ukiri muto nkawe wubaha Imana njye ikintu cya mbere ngukundiye ufite umusatsi uri naturel buriya abantu baba bafite iramisatsi ba nyine iri artificial ntago ngiye buramba kunda tu ikindi wambaye neza ikindi ndabona uri umukobwa ufite confidence bigaragara ko uri umukobwa ufite ahazaza heza so rero abantu badukurikirana kuri channel bakunda kukubona mu ndirimbo muri video cyangwa se n'andi ma lyrics yandi agiye atandukanye ariko bakeneye kumenya ngo Usanase ni muntu ki yanga iki akunda iki ese koko uko bakubona uririmba ni kuririmba ndagira ngo ubanze tubwire ibintu ukunda n'ibyo wanga then uhite uduhereza n'indirimbo yawe imwe cyangwa se ebyiri murakoze cyane nanjye mbasuhuza amazina nitwa Usanase Adelphine nsengera mu itorero ry'Abadventiste yes by'umwihariko nkaba nsanzwe ndi umuririmbyi muri korali The Future Hope Choir cyangwa se ibyingiro byazaza nkaba ndi n'umuhanzi ku giti cyanjye ndirimba indirimbo za gospel ego mu ndirimbo zanjye hari yitwa urahambaye ego hari yitwa kubaho Uwiteka n'izindi zitarasohoka ariko zirahari so unkumbuje kumva uririmba iyo ndirimbo ya urahambaye ndagira ngo ugende turirimbiraho kuri uri ndirimbo agace wenda cyangwa se ugende turirimbiraho nta kibazo time irahari nubwo twatangiye ikiganiro umbwira ngo uri kwihuta kugufatisha ntago byari byoroshye ariko ntago twagenda cyangwa se ntago twasoza ikiganiro none aka kanya aribwo tugitangira abantu bakeneye kumva ijwi ryawe ndetse bakeneye no kureba mu maso hawe uri kuririmba none atari kuvuga ngo bari kubibona muri video wagiye ukora siye zitandukanye murakoze cyane ndatangira mbaririmbira indirimbo ya urahambaye ni nayo nashyize kuri channel bwa mbere Uwiteka icyubahiro n'ikibi cyawe imirimo yawe irenze ubwenge bwa muntu birandenga cyane iyo mbivuga gaterura nkagusingiza nkavuga n'Imana urakomeye icyubahiro ni cyawe Mana ikomeye urahambaye uratangaje wowe uvubira imvura ababi n'abeza amahanga yose yo
Misagwikuzo. Wow. Ewana kabisa urahambaye. Iyo yitwa kubaho Uwiteka. Nibyo koko kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Yiringire nawe yizere ntawangirizwa no gukiranuka. Nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka Imana iminsi yanjye yo kubaho kwanjye, kuko ariho naboneye amahoro ibihe n'ibihe, kuko ntazigera hinduka. Amen. Ewana amashyi menshi cyane kuri wowe. Ibi rero bita bintera kwibaza ngo se Usanase watangiye kwiyumvamo impano yo kuririmba ryari? Abana benshi cyangwa se abantu benshi babyiruka biyumvamo ibintu bigiye bitandukanye. Benshi baba bavuga ati ahazaza hacu tuzaba abaperezida, tuzaba abaganga, tuzaba abarimu. Wowe noneho impano yo kuririmba cyangwa se watangiye kwiyumvamo ko ufitemo impano yo kuririmba ryari? Irakoze cyane. Yego. Akenshi bajya bavanga impano ziravukanwa. Ariko impano yo kuririmba nkuko nabikubwiye navukiye mu muryango w'Abadivantiste. B'Abadivantiste ni abantu bakunda kwigisha abana bakiri bato cyane. Yego. Nakuriye mu Badivantiste mu bana mbavamo njya mu rubyiruko. Natangiye kwandikira abana indirimbo. Nkajya nandikira abana abajiya, urabizi Abadivantiste bagira abajiya. Cyane. Ubwo ibyo nabikoraga mu rugo. Ariko naje kuza i Kigali nkomeza njya mu rubyiruko rw'Abadivantiste nabo. Ubwo umujiya haza kubaho korali Randokirita, njya muri korali. Iramfashe cyane. Nabwo nkagomeza kwandika, nkaziha nabo abajiya baho. Yego. Nanjye ariko rimwe ndatekereza ndavuga ati ko ndirimba nzi no kwiyandikira nta kuntu nasohoye indirimbo yanjye. Yego. Imana irabimfashamo rero. Ngira imbaraga zo kumva ko nshaka gukora indirimbo yanjye. Yego. Usibye kuba warakuriye muri korali, wenda akaba aricyo kintu cyakwataragitinze kuba waba umuhanzi aka kanya turimo turaganira nawe, hari umuntu wo muri famiye yanyu wegeze aba umuhanzi ku buryo dushobora kuvuga ngo wenda ni umwe mu bantu wirefeyeho wowe ubwawe? Urakoze cyane. Ntabwo umuryango wacu ntabwo bose nabo mbazi birashoboka, ariko sinzi ngo harimo umuhanzi ndumva ntawe, ariko ni umuryango ukunda kuririmba cyane. Ndibwe yenda ariho nawe narabikomoye. Cyane. Umuryango ukunda kuririmba cyane. Usanase, wakuriye mu bana urazamuka bakurokirita muri korali y'abantu bakuru, ugera noneho kuri level yo kuba wowe ubwawe wavuga ati ngiye kwiyandikira indirimbo yanjye ndetse ngiye no muri studio. Umunsi wa mbere wagiye muri studio niki kintu cyakugoye? Niki kintu cyagushimishije? Umunsi wa mbere ujya muri studio none uvuga ngo ugiye gukora indirimbo yawe ku giti cyawe. Urakoze cyane. Kujya muri studio yari inzira itoroshye. Mba nyine nawe buriya biriya bintu by'ibikuteri bajya bashyira mu matwi by'abanje nako. Yari inzira itoroshye ariko nagiye muri studio ndangerayo. Arumva producer atakubwira ati ndirimbira indirimbo yawe numvije gukoresha. Ndayiririmba. Yego. Abagiye ibyo akosora murabizi niba ari ubwa mbere nawe urumva mba ngoranye cyane. Producer abimfashamo. Arambwira nyine ndamurimbira arancurangira. Ariko nyine rwari urugendo rutoroshye kuko nk'umuntu wijyanye muri studio nawe amenyere kugenda muri korali. Yari inzira igoranye cyane. Byarangoye kuko n'ubwa mbere nari nijyanye kugira icyizere cy'uko ndi bubishobore. Ariko nyine mbere na mbere nabanje niragize Imana. Abantu benshi baje muri gospel, ni hamwe mu hantu hagoranye kugira ngo umuntu abe yafatisha wenda izina rye rijye on top, rijye hejuru, agere ku gasongera abantu bose be bamuzi. Byanga byakunda usibye no mu torero ry'Abadivantiste ndetse no mu yandi matorero agiye atandukanye, hano hanze hari competition
haba muri gospel ndetse no mu bandi bahanzi bakora indirimbo zisanzwe z'isi, witeguye ute guhangana n'abandi bantu bakora gospel, haba mu bakora mu njyana z'abadventiste cyangwa se no mu bandi bagiye batandukanye, ku buryo nawe ubwawe uri buze kugera kuri top, umuntu wese akajya abona Usanase uko afunguye YouTube channel ye, cyangwa se no kujya ugera no ku bindi binyamakuru birenze? Ubyiteguye ute? Murakoze cyane. Ego. Ko navuga mu byiteguye gute? Ndi umuhanzi wa gospel nibisanzwe. Ego. Cyambere nyine urakora cyane, ntucike intege, kurabizi babiguranya araho ugera ugacika intege. Ariko nyine nimba ugiye mu kintu atari uko yenda ugamije inyungu runaka, ufite n'intego yo kuba wabwiriza ubutumwa, birakorohera indirimbo zanjye zizageraho. Kuko uko wiragije Imana mu byo ukora nyine ukabikunda, biguha uruhande rwo kuba nyine wagera naho hose ushobora kuba wifuza, cyangwa se nk'aho ubona abandi bageze utaragera. Hari n'igihe ucika intege nk'abati ndacyari hasi, abandi bageze ahawe ntucike intege. Mbikora mbikunze, kandi cyambere ikindi ndasenga cyane, Imana ibimfashamo, kandi ndagucika intege. Intego yawe muri iyi njyana cyangwa se muri uyu muziki, muri gospel, ni iyihe? Arakoze. Njyana yanjye ubundi twazita ni country music, cyangwa se indirimbo itari slow, itanihuta, cyangwa se ngo ibe ari ingandi. Ego. Noneho intego yawe ni iyihe mu buhanzi bwawe? Urifuza kugera kuki? Urifuza ko ibintu byawe biguma biri lokale, cyangwa urashaka ko bigera ku rwego ruri international? Urakoze cyane. Ndifuza ko nyine nta muntu wakora yifuza ko bihora biri lokale. Ntabwo bishoboka. Ndifuza ko nyine byazamuka, kwamamaza ubutumwa nyine bikagira ku rundi rwego, kuko buriya niyo utabasha ngo kubwiririsha ubutumwa yenda umunwa, ariko cyangwa se n'ikindi hari undi byakoresha, yabwanjye ndaburi mu ndirimbo kandi ndabikunda cyane. Yandifuza ko byagira ku rwego nyine rwa rundi nizeye ko ubutumwa bwanjye bugera no hirya y'igihugu cyacu. So birumvikana neza ko ufite famille, sibyo se? Umunsi wa mbere famille yawe cyangwa se n'abashuti bawe n'abavandimwe babonye washyize indirimbo ya mbere hanze, bakubwiye ngo iki? Urakoze cyane. Ntabwo biba byoroshye. Bamwe barambwira ati uradutunguye, ntucike intege, hari n'abaguca intege yewe cyane. Ariko abenshi ndibwira barabwiye never give up. Barakubwiye ati kora ujye hejuru cyane. So usibye ibi bintu by'umuziki no kuba uri muri korali, hari akandi kazi kandi ufite wenda uvuga ngo uko ukora akatari akangaka k'umuziki? Urakoze cyane. Akazi kandi nkora ndagafite. Ego. Uragafite. Ubasha kugahuza ute n'umuziki wawe kugira ngo bibashe kugendana neza? Kuko ushobora gusanga kimwe kibangamiye ikindi. Ubasha kubihuza ute no gusenga, kuba muri korali, no kuba wafata umwanya ukajya muri studio ukayakuririmba? Urakoze cyane. Buriya ikintu washyizeho umwete ntabwo kijya cyanga. Haba amasaha y'akazi, kuko nawe ntabwo wakora ibintu bikugoye. Kandi hari umuntu wavuze ngo imirimo ibiri yananiye impyisi, njye numva ko abanyarwanda baca umugani. Ariko ntabwo ngenda bihuza bikemera. Urabihuza bigakunda. So usibye kuba uririmba, hari igihe ujya ufata umwanya ukigisha n'ijambo ry'Imana? Yarakoze, njya nigisha ijambo ry'Imana. Noneho ndagira ngo abantu badukurikiye ugira ijambo babwira. Hari abantu badukurikiye bari mu bibazo, baburaye, babwiriwe, babuze amafaranga yo gukodesha inzu, barwaye. Ndagira ngo ugire ijambo ubabwira rishobora kubasubiza imbaraga mu bugingo, bakumva ko umwami Yesu atari kure yabo. Urakoze cyane. Nkuko bivuze ngo njya mbwiriza, ijambo nabibwira reka ndibaye mu ndirimbo. Nta kibazo rwose. Ubutumwa bwanjye buri mu ndirimbo akenshi. Nta kibazo kabisa. Ndakoresha indirimbo ya Ambassador, ndayikunda cyane kuko igihe nacitse intege nyine umva nyine nawe yumve ko ashoboye kandi Imana muri hafi cyane.
ibyunyuramo biruhije inshuti n'iby'igihe gitoya n'ibihoraho ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana Mana idahemuka tuyizera yasezeranye ko izabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije ubwisezerano ryayo risa nkaho ritinda ntabwo rizahera tuyizera. Amena. Ewana umuntu wese udukurikiranye uri ku gisasiro cy'uburwayi wabuze icyo kuba yakora niyumve ko Imana ikiri kumwe nawe kandi kubaho kwe atari impanuka. So rero twenda kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu sibyo wambwiye ko ufite indirimbo ebyiri zimaze kujya hanze siko bimeze byanga byakunda ufite n'izindi uri kwandika siko bimeze abafana bawe cyangwa se abakunzi bawe ubateganyiriza iki ese uriteguye kubahereza indirimbo vuba hanga? Urakoze cyane. Ego. Nditegura kwibaha. Aha. Ubasogongeze yitwa ngo iki? Ubwo sinabanzimira. Yabasogongeze. Okay, urakoze cyane. Indirimbo yitwa Ikinzira. Aha. Indirimbo nizeye ko nyine irimo inyigisho irimo guhumuriza. Aha. Nayanditse nyine ngende bitewe n'igihe urimo cyo wanyuzemo ari igihe nyine kigira akavuga ati Imana yaciye inzira byatumye nanjye nayita Ikinzira. Ikinzira. Ego. Ya cyane. Ntago ari ngombwa kubasogongeza. Okay, nabaririmbira aho gato nta kibazo. Akarofre nta kibazo. Ikinzira aho zitari mu gihe tubona bikomeye iratabara abadukwenaga bagakorwa n'isoni nawe ayikoreye ngo ikorera mu maboko. Amena. Usanase abahanzi benshi bakunda guhura n'ikibazo cya mikoro kugira ngo babashe kuba basohora indirimbo zabo. Ese wowe ikibazo cya mikoro cyangwa se imbogamizi uhura nazo muri uyu muziki wawe cyangwa se mu kurimba gospel nizi? Urakoze cyane. Imbogamizi ntabwo zabura biriya kuba uri umuhanzi bisaba ko ufite nyine support ngo birumvikana. Ariko navuga ngo ni inzira itoroshye. Yego. Kuko nijyana studio yabyose ndabikora. Kugeza aka kanya nta muntu gusapotinga wowe ufite? Ya nawe ufite. Nawe ufite. Aha, ubifashwamo n'Imana yawe. Yego. Aka nizeye ko bizagenda neza nawe azaboneka. Ufite indirimbo zingahe umaze gukora video aka kanya? Urakoze navuga ngo ni ebyiri ariko imwe ni video yanjye indi ni lyrics. Indi ni lyrics. Iyo ndirimbo ugiye kuzashyira hanze ese izaba ari audio gusa cyangwa izazana n'amashusho yayo? Cyane ibyo ndi kubipanga ariko ku cyifuzo cyanjye nibinkundira numva yaza ari video. Ego. Yazaza ari video yazana n'amashusho n'amajwi byose hamwe. Usanase umuntu akeneye kureba ibihangano byawe cyangwa se arigiye abantu badukurikirana benshi baba bafite uburyo bashobora kuvuga ngo uyu muntu ndashaka kumusapotingamo abatera nkunga benshi bagenda badukurikirana. Wakihangana ukababwira nimero bashobora kuba banyuzaho ubwo bufasha bwabo cyangwa se ukababwira WhatsApp yawe bakajya bakwandikira bakakugira inama zigiye zitandukanye? Urakoze cyane. Nimero nayishyiraho ni 079 13 85 441. Ongera usubiremo iyo nimero abantu bayumve neza. Ni 079 yego 13 85 yego 441. So mw'abantu mwe nkunda kubabwira ngo mureke dushaka urwibutso Uwiteka Imana izatwibukiraho igihe tuzaba tugeze mu makuba. Hari abantu benshi bagiye bakora imirimo myiza bagera mu makuba Imana ikabibuka. Tuzimo nka Ezekiya tabitadederaga abapfakazi. Nawe hari icyo wakora
hari itafari washyira ku muziki wa Usanase ku buryo ushobora kuzagera ahantu mu makuba ukibutsa Imana ati Usanase kuba ageze hariya nanjye hari icyo nakoze. Iyo nimero rero ushobora kuyishyiraho ubufasha butandukanye cyangwa se ukaba wanamugiraho inama zigiye zitandukanye avuga ati ongera iki cyangwa se kosora iki ngiki. Rero nizera ko abantu badukurikirana batari bake nawe ubwawe ari impamvu iyi nimero ije mu matwi yawe cyangwa se ari impamvu Usanase aje imbere y'amaso yawe kugira ngo ugire icyo umufasha. So Usanase hari imbuga ukoresha ku buryo abantu bashobora kugukurikiranaho haba Facebook, TikTok, Instagram ndetse n'izindi zigiye zitandukanye ndetse na YouTube yo bamaze kuyumva Usanase n'ubundi nk'ibisanzwe. Urakoze cyane. Yego. Ndazikoresha. Nkoresha TikTok yo nitwa Usanase Adelphine Umuhanzi. Kuri YouTube nkoresha ni Usanase Adelphine. Izindi ntabwo ndatangira kuzikoresha neza. Izo n'izindi bikoresha. Usanase tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Urubyiruko muri no minsi cyane cyane rw'abakobwa usanga rwijandika mu biyobyabwenge mu ngeso zitari nziza ndetse n'abasore sibyo? Ariko nkawe nk'umuntu wamenye Imana uzi Imana imirimo yayo n'ibitangaza ikora, ni iyihe nama wagira abantu batari bamenye Imana? Ese unabahereza itandukaniro riri hagati y'umuntu wamenye Imana n'umuntu utari wamenye Imana? Ndagira ngo ugire inama utanga ku rubyiruko muri rusange. Ibikorwa byabo ni byinshi cyane kandi navuga ko hari ibikorwa bibi sibyo? Nk'umuntu wamenye Imana rero ugura urubyiruko mu minota mike sibyo? Ugira inama utanga ubakumbuze n'ibyiza biri mu rusengero. Ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo sinzi umuntu wavuze ngo kuba mu rusengero umunsi umwe nimba ari Dawidi, kuba mu nzu y'Imana umunsi umwe ngo bindutira kuba mu nzu z'abakombe ari mu nzu z'abakomeye sinkibuka neza. So rero ndagira ngo ugire ijambo utanga ku rubyiruko, ugire n'inama utanga ku rubyiruko. Murakoze cyane. Yego. Urubyiruko mbere na mbere ndabasoje mwese aho muherereye. Turi mu myaka igoye cyangwa se mu gihe kigoye. Tujya mu biyobyabwenge kenshi, abo tungana abandi mu busambanyi n'izindi ngeso zitari nziza. Ariko ikintu nababwira cyo nuko urubyiruko turashoboye kandi ni twebwe ejo hazaza h'igihugu cyacu. Rero ndumva nk'urubyiruko inama nabagira ari uko mwashyiramo imbaraga mukava nyine muri izo ngeso mbi, cyane cyane buriya gusenga birafasha. Nk'uko indirimbo yanjye naravuze nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka, namwe mbifurije kuzajyamo mu nzu y'Uwiteka. Amen. So ndagira ngo rero usezera abantu nimba hari ijambo wageneye abantu uyu munsi wa none uribabwire, unabaririmbire agace k'indirimbo ukunda yaba iyawe cyangwa se y'abandi, asigaye dusoza. Urakoze cyane. Hari indirimbo nkunda cyane ya korali Ambassador, arumva nayibanzeho cyane. Cyane nta kibazo. Ariko si uko ari nzi yonyine, nzi n'izindi. Yitwa Ibirihe. Buriya rigera mu gihe gikomeye ukibaza Imana ibirihe, cyane cyane nk'ibyo nagiragamo urubyiruko inama y'uko baba mu nzu y'Uwiteka bagasenga. Ndabizi urubyiruko tunyura mu bihe bigoye bitari byiza, ariko hari indirimbo Ambassador yaririmbye ivuga ngo ibirihe. Ntabwo Imana iba yihishe ibihari igihe cyose, haba mu bibazo burya ibihari. Kandi iyo usenze irumva niyo yatinda gusubiza ariko irasubiza. Hari indirimbo ngiye kubaririmbiraho ntabwo nyirangiza. Iba irihe Imana ibirihe, igihe ibintu byakomeye kwikunda gusa niyihishe. Ibirihe ibirihe iba irihe ko nzi kwishoboye guhagarika ibyago byose, ibiza ndetse n'intambara. Ibirihe
ikabyihorera ntabwo iba yihishe amen amen ibiri kumwe n'abababaye ishaka ngo bakemure uwo muriro bawuvemo bake nimucyo duhumurizanye nubwo twaba tunyura mu bigoye Imana iriho nigeze itwihisha amen. Abafana bawe gira ikintu ubabwire n'icyo bateganyiriza tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. murakoze cyane abafana banjye cyangwa se bankurikirana ndabakunda cyane kandi ndabasuje Imana ijye ibamira umugisha rero icyo mbifurije ni uko mwajya mu masengesho cyangwa se ndabasaba mwajya mu masengesho mukangira inama nashyizeho contact yanjye nazo ziba zikenewe kandi Imana ibarinde ndabakunda cyane. So rero reka dushimire umuntu wese wari dukurikiranye hari mu mpande zitandukanye z'isi. Imana ikumpera umugisha kandi ikomeze kukurinda kandi ndakwibutsa ko utari wo kubw'impanuka ibyo uri gucamo none bibi cyangwa se bigoranye n'ubuhamya bwawe bw'ejo. Sawa, Imana ikumpera umugisha kandi twizeze neza ko n'ubutane tugukenera uzaza ukatuganiriza aricyo bitwaye. Nta kibazo nzaza murakoze. Sawa, bye bye.